kubya perezida kujya kureba kujya kurikirana ibyo umupira nkuko yakurikiranaga ndabyumva ibyo bansaba usibye ko nanjye mfite ibyo mbasaba hari ubwo nabikurikiranaga nyine cyatumye kenshi ngabanya kujyayo nibo byaturutseho kuko hari ibintu wabonaga bidahindura imico n'imyumvire y'ukuntu abantu bakwiye kuba bakurikirana ibintu ibintu by'imikino by'amarushanwa bigenda bikajyamo corruption kajyamo amarozi gutsindisha amarozi bikajyamo ibintu biri primitive njye ntabwo nabijyamo niho byageze mbivaho bashaka gukora ibintu bizima bakamva ko siporo ikwiye gukorwa ikorwa ibyo nanabibwiye na minisitiri wa siporo ibintu nka biriya ntabwo bakwiye kuba babyihanganira ntabwo ni nk'ubuzima bundi kandi bwo mu gihugu bw'ibyo dukora ikwiye kuba bikorwa birazwi uko bikorwa birazwi kujya mu bintu bindi bidafite ishingiro bitugabanyiriza uko dukwiye kuba turebwa mu mikorere n'agaciro ntabwo bikwiriye kuba nicyo cyatumye ngeraho simbijyemo kuko nta kundi igihe najyaga kubigenza ntabwo najyaga guha amabwiriza aba siporo abakina umupira cyangwa uko bawukina ntabwo iyo ari inshingano yanjye ariko aho ibintu bigenda neza gufasha hari uburyo bwa leta bushinzwe gufasha hari noneho n'abantu ku giti cyabo bashobora kubyunganira kuko nkunda siporo zitandukanye nicyo cyatumaga njye ku giti cyanjye nkabikurikirana ariko ku giti cyanjye ntabwo nakwishimira ibintu bita nk'ibyo ngibyo bitashira mbaho urugero rumwe kera najyaga njya kureba umupira icyo gihe ndibuka leta ibihozagara niwe wari minisita wa siporo njya kureba umupira hari hagiye kuba amarushanwa hari umukoci wavaga ngira ngo mu eastern europe one of the countries yageze aho nigeze no kumubona yigisha itimu ya Ghana national team icyo gihe niwe wari uri hano yigisha itimu yacu njya kubareba mu biganiro abantu bavuga ibyo bashaka kuvuga hanyuma uwo koci ageze aho nawe mu ijambo rye yasabye aravuga ati mfite ikintu kimwe nshaka kubabwira kandi mu magambo make ati ikibazo kiri hano yarasezeraga aravuga ati ntabwo mwantumiye kwigisha iyi timu murampemba atari ko ntabwo nshaka kujya mpembwa ntwara amafaranga menshi y'ubusa ati kuko nta kazi mfite ati asezera aravuga ati icyo mvuga ati ni uko hano utureba iyi timu y'umupira w'amaguru nanjye koci hari n'iki ati uko utureba aho ko tungana ubu twese turi ba koci cyashaka kuvuga aravuga ngo buri mukinnyi wese nawe afite ibyo avuga ashaka ko bikurikizwa mu mukino no mu marushanwa kuri iyo timu y'igihugu cy'u Rwanda ati rero yewe
mwampemberaga kuba coach naye nzi ko ari nge coach ariko naba bakinnyi ureba aha bose bavuga bari aho ngaho babwiraga ati buri umwe nawe ni coach afite amabwiriza ashaka gutanga muri iyi team y'igihugu ubuce icyo bivuze byarumvikanaga ariko niba bikiriho no bityo cyaba ari ikibazo aho buri muntu wese uri mu team nk'iyo ngiyo nabahinduka coach ubwo ntabwo abacyumva coach coach nta kazi afite rero nyine niyo mpamvu yasezeye nanjye niyo mpamvu nasezeye kujya njya kubareba umunsi byahindutse wenda nzajyayo ariko ndabifuriza neza kandi nibwira ko minisiteri ibishinzwe ikwiye kubibikurikirana kugira ngo iterambere rya siporo cyangwa ry'umupira w'amaguru ku buryo bw'umwihariko rishobore gutera imbere tuzamushyigikira muri ibyo byose